itangazo itangazo ku rubyiruko hari itangazo nshaka kubyuka mbwira urubyiruko mureke mbabwire rero umuntu uzubwenge muri iyi minsi uzubwenge uzubwenge yibwirize umva wibuke gukoresha kondom bimwe mwavugaga ngo tugiye ngo kubanza ngo tungu wenda ngo nimba ari sheri wanjye cyangwa se umukunzi wanjye ngo tubanze tubonane ngo nibiranyuza ndahita njya gufata akantu revo ngo cyangwa ngo karevo cyangwa kazi wane nyuma ndakubwiza ukuri nta hantu uri buyibone ya miti ya emergency pill zacu za emergency pill mukoresha zabuze mu Rwanda zabuze mu Rwanda ubu wagenda muri farumasi 10 cyangwa 20 nta nimubona ndagira ngo mbabwire ngo gahunda n'ukwifata cyangwa se gukoresha kondom sino inda zitateganyijwe ziraza kuba nyinshi ziraza kuba nyinshi ziraza kuba nyinshi revo zabuze ku isoko no revo zabuze na ziwani morning after pills zabuze mu Rwanda muri iyi minsi ntazihari n'abantu bazifite ni bake nabo mu farumasi abarika mu Rwanda ni make zabuze zabuze bimwe byo mwavuga ngo tubanze ngo tubikore ngo nyuma ngo ndatangira gushaka nini uzarajya kugashaka ukabure ugiye muri farumasi imwe shato yenye shane kuko ni ibintu numvise maze iminsi nakira mu rubyiruko bavuga ati ko revo zabuze na zaziwani na no revo bimeze bite muri iki barimo baraza banzaho bambaza icyo bakora kandi nyuma banije gukora mu bantu mpuza bitsina banza ushakisha urebe kuri bukabone n'ukabura ukoreshe kondomu cyangwa se uhitemo kwifata niki ni ikibazo kihangayikishije urubyiruko rw'u Rwanda gikomeye leta ibijyemo idufashe revo ziboneke morning after pills ziboneke zabuze zimaze iminsi zarabuze ntazihariye mu Rwanda inda zitateganyijwe mufite ibibazo cyane nimutibwiriza ngo mwifate cyangwa se mukoresha agakingirizo ntimwizere morning after pills zarabuze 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 icyo ni ikibazo gihangayikishije urubyiruko muri uru Rwanda gikomeye kuko nizo message ndi kwakira nibyo bibazo ndi kwakira ati dukoresha iki nta kindi gihari cyo gukoresha usibye kwifata no gukoresha kondomu agakingirizo revo zabuze zabuze abagabo badasiramuye rero ndashaka kubagenera ubutumwa yuko buri uyu mugabo udasiramuye niwe muntu wa mbere ugomba kwifata cyangwa se akibuka gukoresha agakingirizo kubera ko kare agakoti cyangwa se agafuniko mwa mufite niko kajya mu za microbe niko kajya mu za virus ugasanga urimo uragenda uzikwirakwiza mu bagore cyangwa se mu bakobwa batandukanye ndashaka kubwira abagabo bagifite utwo dukote n'utwo dufuniko ku gitsina cyabo ko bagomba kwisiramuza kuko ni bamwe mu bantu babika ya human papilloma virus ariyo itera kanseri inkondo y'umura abagore ikindi zino ndwara za infection zose ziragenda zikisha muri twa dukoti hanyuma ukaba wabasha kugenda udukwirakwiza ahantu hose kindi mwibuka neza nuko umuntu urwaye hepatite cyangwa se hepatite B cyangwa se umuntu urwaye HIV ashobora kwanduza nkuko twabibonye ko kariya gahu kaba gafite uburyo koroshye cyane n'uburyo bwo gukomereka biroroha cyane kugira ngo habeho kuba wakanuza umuntu ino hepatite B cyangwa se na HIV igihe cyose rero uzikudasiramuye ugifite kano gakoti cyangwa se kano gafuniko ku gitsina cyawe gerageza bwose uburyo bwose wifata cyangwa se ibuka gukoresha agakingirizo kubera ko uri mu bantu barimo baragenda bakwirakwiza indwara zitandukanye kari agahuka arimo mikorobe nibutse aba bantu ngo bakore imibonano bakoresheje akanwa ari two bita nkono duhedi n'ibiki igihe cyose uzabikora uzi neza ko dore ko mwabigize ngo ni ibintu bigezweho uzi neza ko noneho ugiye kwikora n'umuntu ugifite kari agakoti uzamenye ko ama infection yose afite muri kari agakoti ari bugende akakujyaho cyangwa se ukaba wayandura aho usanga mu kanwa twangira kugira rero baso by'amakandide utuntu tw'uduheri ku munwa n'utundi tuntu dutandukanye rero nabwira abagabo badasiramuye mwisiramuze nimba mutabishaka mugerageze mwifate kugira ngo yeho kurirwa gukwirakuza ibibazo by'ama infection n'indwara n'ama virus ku bapate n'abanyu bahora bababwira ngo mukore deworming ngo mufate imiti y'inzoka RBC kabinyoza kuri radio n'abandi banyarwanda bakajya
bagenda babibaganiriza kwa muganga se bakabibabwira ukabwira bati nibura buri mezi atatu ujye ugerageza ufata imiti irinda inzoka zitandukanye hanyuma rero mwebwe iyo babibabwiye muhita mwumva ko ari bimwe bajyaga babwira ngo muhinge moringa ngo moringa ni igiti kivura indwara zose muragenda mwese muhinga moringa imirima yanyu ibintu byose murabirandura murandura amaka murandura ibiki muhinga moringa biza kurangira muzitemye ntacyo zibamariye bitandukanye no gufata imiti y'inzoka umunyarwanda wikunda umunyarwanda ukunda ubuzima bwe n'umubiri we n'ukuri kumara amezi atatu udafashe umuti w'inzoka pe ni ikibazo mbwira n'abantu hari umuntu uri hanze mu diaspora akavuga ngo ntago yafata imiti y'inzoka ariko igihe cyose uje muri Afrika igihe cyose uvuye muri Afrika igihe cyose uri muri Afrika igihe cyose wavuye gusura ibuka gufata imiti y'inzoka ibuka gukora deworming sibyo mwabonye ko RBC yashyizeho gahunda yo gutanga biriya binini ku buntu hari uduce twinshi babitangamo ku buntu hafi ya twose hanyuma rero nawe nimba ko kutara waracekanwa nayo mahirwe wenda yo kubutara bifashe jya muri farumasi cyangwa ujye kwa muganga bakwandikire imiti ya deworming ntago bisaba ibintu birebire nta nubwo ari ngombwa kupa gupimye inzoka ngo bazigusangemo cyangwa ngo urindire kurinda aho urwara inzoka urindire kumva utangiye kugira isemu utangiye kugira ibimenyetso byo kurwara inzoka hoya ahubwo biriya binini bidufasha ubwirinzi bidufasha kugira ngo n'utunyoka dufite mu mubiri mu nda dutandukanye twose duhite dupfa tutarenze tugira aho turwara zitarenze aho ziba nyinshi ngo zingane nk'uko ngiye kubereka urabona uno muntu ukuntu inzoka zimeze ibaze nimba umaze imyaka itatu cyangwa ine udafata imiti y'inzoka kuba muri Afurika my dear munda yawe ndakumenyesha ko hameze gutya munda yawe I swear hameze gutya rero ufata imiti y'inzoka utarindiriye kurwara kora deworming nubona kuri radio babicishaho ari bwo bukangurambaga RBC ibikora n'ibindi bigo bitandukanye ndetse n'abaganga babashishikariza uhita wibwiriza pe ugenda usaba agati k'inzoka umwe abana babo baha imiti y'inzoka nawe mukuru ufata imiti y'inzoka nibura buri mezi atatu